Wafata umwana w'uruhinja, reba, ariko nawe gufata uruhinja ukarwita Matiyasi muri iki kinyejana, umwana w'umuntu w'uruhinja wo muri 2020 ukamwita Matiyasi. Ahubwo se abantu barahemuka. Noneho uvuze Matiyasi cyane, ibaze kubyara umwana w'uruhinja ubu turi mu mwaka wa 2024, ugahita umwita Feresiyani kwerekwa. Yewe. Feresiyani. Nayo mva. Ababyeyi bajye batubabarira rwose. Anyway, mudaseka, mudaseka. Hello ladies and gentlemen, aha ni kuri Bramo Empire, tukaba twabazaniye akantu keza cyane kakaba kagiye kubasetsa kuri uyu munsi. Ashobora kuba ari mu gitondo, ashobora kuba ari ku mugoroba, ashobora kuba ari nijoro, cyangwa se ashobora kuba ari mu gicuku. Ako kantu tukaba twarakise "Mudaseka". Mudaseka. Ngo mutagira iki? Mudaseka. Nuko uko sasa rero, mwa bantu, mwereka ntangire nge nuko njyewe hari ku masaha, hari mu masaha ya saa 6. Mudaseka. Ubwo noneho njya mu rusengero. Icyo cyaka sha mwana wanjye. Nuko njya mu rusengero, mwa bantu mwe, mudaseka. Uri kumva coupe? Yes sir. Udaseka. Ntabwo naseka rwose. Nuko mw'abantu mwe, ubwo pasiteri aratwigisha, turafashwa, baravuze ati: "Reka mbasomere irindi jambo ry'Imana." Ati ubwo ni pasiteri. Pasiteri. Twa turi mu rusengero rw'Abadeperi. Mudaseka, udaseka. Guseka nta birimo. Naguseka. Ubwo ngubwo mw'abantu mwe, tuba barasakisha ati yari agiye kudusomera muri Matayo, Matayo 5, muri Matayo 5. Mudaseka enkono, udaseka. Naguseka. Ubwo padiri arasakisha, arashakisha, ashakisha ahantu ijambo ry'Imana ryanditse, ariko microphone ari muri imbere, atazi ko microphone muri imbere. Muzi ibyabaye? Mudaseka. Maze kuribura aravuga ati: "Ndahabuze, ndagaswera mama," imbere y'abakirisitu. Mudaseka sharubi, mudaseka, mudaseka. Byarabaye, izina ry'Imana, mudaseka. Imbere y'itorero man. Imbere y'itorero. Reka, reka, reka. Nanjye nagiye ku ishuri sasa. Yego. Mudaseka. Ntabwo duseka. Nikigera ku ishuri, teacher ariko ibibazo kuduza ku kibaho. Araje aravuga ati: "Abahanga," ngo abana b'abahanga n'abaswa, tugiye kubareba hano ukuntu bateye. Mudaseka. Noneho abahanga bakajya bamanika, ngewe manikira hasi y'intebe gutyo, yagiraga gutya hasi y'intebe. Noneho araje aravuga ati: "Kaduvayo wowe." Arangije ndaza, arambwira ati: "Harahanditse ngo iki?" Hari handitse Ikinyarwanda, avuga ngo ikinyamwanda. Ndaje gusoma ikinyamwanda, icarambaza ati: "Warwana urumva mu matwi yawe bashyizemo ubugari cyangwa?" Mudaseka. Bashyizemo ubugari cyangwa ntabwo bagushye mu matwi? Mudaseka. Wowe warabyumva utakiruba? Nanjye ukuntu ndi kubyumva nyine, ukuntu byagenze, narifashe njya gushaka akazi ahantu. Noneho ngezeyo, ewana pe, ntambwe ibumbira umushumba burya narayobonye. Noneho ngezeyo bavuga ati: "Rero umuhungu wacu," babazi ko nize nyine, nkomeye, nambaye neza ijambo nyine, nifunze. Noneho nkigerayo, ewana, banyakira ahantu nyine muri guest house. Noneho nkigerayo, ewana, banyakira, n'ubwa mbere ngeze aho hantu nyine hadasanzwe. Hano ndikaramo nk'umuntu nyine, ewana, waturutse ahantu mu rundi rwego nyine rukomeye. Wifunze birumvikana. Nifunze byatanje. Wifunze. Nongerayo bampa mashini, ewana, mbura naho isuri iri. No mudaseka. Isuri? Isuri. Isuri ni ibiki? Isuri nyine ni ka kantu nyine. Nakoreye provisoire, ndabizi. Bya bindi nyine bakujya kuri provisoire. Noneho baba bati: "Soma." Mu gusoma biranga, baravuga ati: "Se soma birananira." Bati: "Rwose ayo nize ntabwo twize ibi ngibi." Mudaseka. Agarukiye ahangaha. Ati: "Nagarukiye aho nagarukiye, bino ntabwo twabyize." Ati: "Se wa muhungu we, ko tuzi ko uri umuntu wize, ubu koko bino ntabwo ubizi?" Ewana, burya ntabwo igombera umushumba narabibonye, kuba imbwa ntibigombera ubugabo. Ni ibintu nyine byizana. Hano turi kumwe rero n'umuhungu hano yitwa Inosa, yababwira rero ukuntu byagenze. Yo, ni umusitari, ni umusitari, tumuhaye isari. Ubu mbyumva jewe ubwanjye, ndumva icyo kintu ari ikintu gikomeye cyane kinarenze. Waravuze ngo nambwe irumbira umushumba, nuko byaje kugenda. Nyuma yaho warengejeho iki? Byaracanze kabisa nanjye, ewana. Byagucanga, ushobora no kwibagirwa inzira ikugarura, kuko ibyo bintu ntabwo byoroheye. Ntibiba. Yabaye nk'imbwa yayobye. Ubwo rero muri kumva ko uyu nguyu urutwagwa rurimo iki? Amazi. Anyway, mudaseka. Barutsindagiyemo ibumba. Mudaseka. Ntabirimo. Mudaseka bakamwita nde? Sharubi. Yewe gaye. Yatuzaniye mudaseka nawe. Yewe gaye, harya ubundi murabizi, harya imigani burangiye igihe nshaka. Ese kari kwitegerezaho nk'imbeba wabyaye umuhungu? Yenda ubibwire dendo munsi y'ubutaka, itonde mvuge budaseka yanjye. Noneho hari ikintu kinyica, buri migani y'ikinyarwanda iranyica. Yego. Hari umugani bajya baca ngo bajya ngo voka y'imbwa ngo imanuka ihiye, ko hari igihe imanuka ikaribwa n'ipusi, iyo pusi se nayo iba yahindutse imbwa? Icyo ni ikibazo, Ni ikibazo. Iyi migani y'ikinyarwanda ntibakadutuburire. Ntabwo badutunga. Ntibakadutuburire pe, ariko mudaseka. Oya, ntabwo duseka, ntabwo. Cyangwa ukajya kumva umuntu arifashe ngo hejuru y'isake, ngo hejuru y'inkoko haba hari dendo. Ko mwirirwa mubona inkoko zigenda, mwari bwabona inkoko ihetse dendo ku mugongo? Ntabwo yayishobora ariko. Iyo migani sikwiye bigomba guhinduka. Iyo migani sikwiye gusubirwamo. Ni uko nguko rero, nanjye ibyo bintu ntabwo byarancanze. Ubwo ngubwo kubera ko bitewe n'ukuntu nkunda abakobwa, ubwo nyine njye nabyutse mu gitondo cya kare, ndavuga ati: "Mama, njye nshaka kuba umukobwa." Ubwo barambwiye ati: "Okay, kugira ngo uze umukobwa rero ugomba kurara mu muvure." Ubwo nanjye nyine nk'umuntu mwubaha ababyeyi, ndavuga ati: "Kumva nkunda abakobwa, ngomba kurara mu muvure bitewe n'ukuntu nkunda abakobwa." Se wumvaga byawushoka buramo? Njye nkunda abakobwa, nawe numva nahinduka umukobwa, izina ry'Imana. Yewe gaye. Mudaseka. Uranasekeje koko. Mudaseka. Ugahinduka umukobwa bukobwa. Mudaseka. Bakajya bagucuba. Bagucuba. Mudaseka. Reka Mudaseka. ntabwo mutabikora we. Mudaseka. Dore ko ugiye kubikora. Mudaseka we, wowe urimo urashaka guseka. Ni uko nguko nk'abantu mwe mudaseka. Ubwo ngubwo ndaho ngaho ndara mu muvure, burira. Ubwo bugeze nko mu ma 11:00, murabizi haba hakiri akijima. Ndabyuka n'amashyushyu menshi, mpita mfata itoroshi. Muzi ibyabaye? Fata itoroshi, udaseka nawe, udaseka we nawe. Bafashe itoroshi mbamuritsemo. Hehe? Namuritsemo. Ubwo kugira ngo ndebe ko byagenze gute. Wamuritsemo? Namuritsemo. Mu gicuma se, mu kibindi? Nyine nafashe itoroshi gutya. Murikamo. Kira hano, murikamo. Ubwo kugira ngo ndebe ko byagenze gute. Cyajeho. Cyajeho. Mudaseka. Ikigabo cyari kigiye gusara. Muzi ibintu byambayeho? Nasanze Kabanda yikubye inshuro 3. Umva, uyu muntu ntabwo yapfuye, reka nze mushiture. Bose ni muzima. Ni muzima kabisa, reka nze mushiture. Musuzume. Ni muzima, ni muzima, ni muzima. Buretse gezaho akaboko turebe. Njye nzi gutestinga abantu bapfuye, nkamenya ko bapfuye. Uyu muntu ntabwo yapfuye. Mwigeze mumubabaza? Bakareka twamubabaje. Ntabwo mwamubabaje? Cyane. Kanze mushiture sha. Cyaka yanasinze boss. Kanze mushiture nta kibazo, ntimugire ikibazo kandi. Imbabazi se. Aciya cyamuka nka wa muginga we. Nta nisoni. Nzanira inkoni sha. Nzanira inkoni. Kirupa nzanira inkoni. Kubireka komeza bigende. Ndagutambira inkoni ebyiri. Utaguruka wirukanka. Ariko kira kikiri mu kanwa. Kirafata mo. Meza. Wa kirupa tebukana inkoni ariko. Boss naizanye inkoni dore ngiyi. Mereza. Akira. Niko sha. Wiba nkani. Abavosha wewe. Mwana muginga, wiba nkani. Mwana muginga. Wiba nkani. Wiba nkani. Sha turakubabaye none uri kwirata sha. Toka wabyitse rero urwo rupantaro wajyana rwo ku cyuma. Wagahanga we. Mwaba muri fata mukangaga bwawe rero. Mwo murangaga cyo. Mwo murangaga. Action. Uretse komereza. Bivuze ngo moto turareba bakareba ari kudutuka. Tugiye kuba nyine twashaririye cyane. N'amaso. Action. Action. Oya nta kibazo, nayumvisha action. We gukomeza. ikira? Boss, ubaye iki? Ese umuntu w'umugabo, umuntu w'umugabo. Ndagusize.